Dukomeze no kwisaya. Isaya yo ngugute. Isaya yendaga siniza habo. Ni zahabu. Cha ni zahabu. Cha wambara zahabu wabandi barabuze nibiryo ma. Ubunda bunda muri aka kanya akakaboko kanya gahagaza miliyoni. Miliyoni. Yes, mbazuze kandi mbifuze kubwa neza cyane. Aho muri bose mukamudukurikira gatanu kuri gatanu. Nkubwira ngo in destination TV utarakanda subscribe n'icyo giye nako kanya. Naho njye umva ndikeri wa inerewe na Dangerous Mutoto wa Africa. Uyu munsi tugiye kwakira umukomedi umeze neza cyane. Ni umuhungu usetsa byatari. Batubwiye ko uko ameze kose mudu yose waba urimo yagusetsa. Yo bro. Yola yola yola. Bize bitu umuhungu. Shani fresh kabisa. Ngo watayeho ni cyangwa warahe. Sinagushona. What are you doing? Manzo dutemu ukuntu wambaye. Yeah. Ukuntu wambaye guhera ku ishati. Ya t-shirt ndabona imeze fresh byatari. Manzo dutemu guhera ku ishati. None yesa wajyango naye kwe mu Rusi. Hera ku ishati. Ishati ni gute hagaze guti gura ngahe wayiguze he imeze bite. Sha ishati naye gure mu mugi kabisa. Sha yamagaze bishwa byinshi. Ngarahebye narebye papa wanje. Ni kibanza cyo. Ni kibanza cyose. Shano narahebye ubu. Ni kibanza cyose umunga n'abati ngiye kibanza cyanjye ngiye kukigura imyambarire. Eh mari fo kabisa. Wahebye angahe rero kuri aho gatisha. Kora aho gashati kawo. Mari kuri kende zanjye naragenda kubuza. Wese se witamo. Shandi itamo fresh. Cyaje kabisa. Dukomeze no kwisaya. Yesa yo ngugute. Isaya yendaga siniza habo. Ni zahabu. Sha ni zahabu. Sha wambara zahabu wabandi barabuze nibiryo ma. Ubunda bunda muri aka kanya akakaboko kanya gahagaza miliyoni. Miliyoni. Yose. Kaze tu. Ehe. Bacyango bya bavuga ni iki cy'a miliyoni none we ni yose. Yose yose. Dukomeze gatoya. Tujye kuri iyo panaro noneho. Panaro se. Ya ni yese. Iyo panaro ngo ni gute dutemo. Eh. Da panaro kanje rero karabinkorera. Se nagureho kuri bibona nawe. Dutemo kugiciro. Hari undi muntu urakabonana? Wakaguza ngaha nyine. Gagaza ubuveni. Gagaza inote ya veni. Ni veni kabisa. Inote ya veni. Kabisa. Igice cyawe cya miliyoni ku isaha. Kenze imire zawe ku ishati. Sori gatoya urwo rukweto ngo byagenze bite? Rukweto rwo rero ubu ngubu tu. Ubu ngubu hari undi muntu warigeze urubona nazo. Kao na yeye kutugira ngo ni komande. Cyane kabisa n'ubwo narutumije. Ahubwo turamenyereye mnatubeje. Mugiye gutugira kare komande. Nguru narwo rwamagaze. Bagutwaye ngahe rero. Amagaze 40. Note ya 40 kabisa. Mungu kaba ariko tutaravuga menshi cyane ubundi witwa ndubundi. Abantu bitwa izina ryanje. Kabisa abantu banze cyane. Derrick. Anita Derrick. Derrick. Kabisa. Yes, nk'abantu batakuzi. Derick ni muntu ki? Derick ni umujamanye n'ukina comedy tarabigira umwuga imwe bihambaye. Ese uburatetsa mari cyangwa urashekeje? No kunda byo ne birasekeje. Urasetsa cyangwa urashekeje? So gusetsa byo ne ubwo mwebe mufata imbavu. Mufata imbavu. Ese ubu ngo arikiro nibaza. Nk'ubu umuntu akubwiye ati tayari ngunye nshaka guseka. Na makaro nanjye nseke turebe. Dusetse tumaze twumva. Urashaka guseka? Eh. Kandi mbona n'unduri guseka. Wazese tumaze twumve. Ese Derick koko arasetsa byanyabye cyangwa n'ibyabindi byahongo. Ya kabisa nago. Si ukuvuga ngo mbikora ngeke niki ngo mvuge ngo magara ama club ngasetsa. Ariko buri wese niwe duhuriye mu nzira araseka. Ubwo ni bwo buryo usetsamo abantu wowe? No mu nzira araseka kabisa koko twahuye. Twabundi nago wagenda urakaye. Aho ngaho ndumva wihariye. Nimba usetsa mu buryo bwawe ndumva wihariye. Hanyuma Derick oya ikomedi uyimazemo cyangwa se ibyo gusetsa byavuye iyi mpano yo gusetsa wowe ubona yaravuye ku kibyaye impano yo gusetsa harunana narayikuye ni ibintu byagiye ku numva nyine numva binjemo ndavuga ati ibintu ndamutse mbikoze kinyamwuga sha byafasha kabisa handura urabize yuko buri kimwe cyose twihangira imirimo twihangira imirimo kabisa rero nange nasanze ingi nayirisha nk'iturufu wayirisha nk'iturufu sana Hanyuma ikintu nibaza benshi hariye baba bikomora nko mu muryango nka papa wawe se cyangwa undi muntu nawe yarasetsaga cyangwa yari yakoraga comedy wowe hari umuntu umwe muri famiye nawe wakoraga ibi bintu byo gusetsa cyangwa se bya comedy aho yasu kuvuga ngo kwabya byaravuye muri famiye ahubwo hari igihe kera umusaza wajya agaterura akatubwira akababwira ngo ikirere
Bana banje rero. Ngo ko mumbona uko ngoko. Ehe. Ngo buracyera nari nkubiye. Tikera natwikaga. Natwikaga. Eh. Abo yate Xavier ni gute batwikaga. Ehe. Ubura ngo yajya ngo kera ari nkumi yacikaga. Eh. Ngo ni ingandi z'ebyiri. Ingandi. Ingandi gisi ubwo byarishatse kuvuga. Ingandi ebyiri se? Eh. Na bundi ni mitomo ibiri bundi bishikira. Imitomo ibiri ni ingandi ebyiri. Eh, ingandi ebyiri. Ati rero buriya nuko nshaje ariko ngiye na Ewan natwikaga. Naratwikaga. Hanyuma Derick turi kumwe right now kuri camera za City Nation. Umuntu uri kureba hano bwa mbere like ni okay uri muntu ki first of all. Uri umu papa wubatse, uri umusore, niba ari umwana afite iyerekwa rigiye kavuga ati ngiye iki bogari nagwamo bimeze bite. Ya bakure ya maso cyangwa se uracyari available. Harya mu Kinyarwanda kimbitse bavuga ngo kira. Harya ngo ni ingaragu. Banza ari ingaragu kabisa. Ya nanjye mara kakaya ndacyari umusore kabisa. Na mugore naki. Urebye nyine tu. Naki niki naki. Banza igikwe nta bintu by'iki niki. Ya igikwe cyo nago ari hafa. Ariko buriya cyane uko bwije umuntu abafata nuze nyine tugabwa abareba ibyari byo hanyuma Derick hano abantu bakubona akenshi bakubona mu mujyi wa Kigali ariko bakibaza se Derick bundi yavukiye se ashobora kuba yaravukiye hano mu mujyi cyangwa ari umwe muri ba bandi melody yavuze ngo bavukiye ryo hino bakaza kukabafata da bigakunda wowe ikejeri niyo mwavukiye cyangwa se niba atari mwavukiye niba atari bitakugoye sha urebye kabisa ngo navukiye street avukiye ibyaro kabisa hamwe mira ndavuga ngo niho yari gatiye umwuko ariko sha twaje gutigita nyine tu twaje ibintu byo gushakisha mu murwa kugira ngo tureke twagafata tu. Okay ariko harakantu gato twari tuvuzeho gato ko kuba ngo ngumenya ngo nta mugore naki niki ariko umukunzi wese. Umukunzi wese arahari kabisa ngo yabona. Ibe umwihakagirago byavamo. Ntago byavamo. Umwihakagirago byavamo Ewan ari ikiganiro yatavuga ati sha ndagukatira tu. Cyane cyane ariko arahari tu arahari. Umukunzi we arahari. Hanyuma muteganya se kutera indi ntambwe ryari mukabivana ku rwego rwego mukabishyira ku rundi rwego. Ibyo mubiteganya ryari. Ya ntago. Nagarivuba. Nagarivuba. Nagarivuba kabisa. Inka ryari nyine ugereranyije. Turakikusanya. Urakikusanya. Shaka kabisa. Umurana muri iki gihe. Ibintu ni ibisazi. Gushakisha ni isazi umunaraho ndamwaya akona. Ariko umuntu mwana ugura isaha ya miliyoni si n'igice cya miliyoni ntago wabura amafaranga yo gushyira umwana mu mago. Ibya bindi byanyima muraho gusa muwe bana mubatera iki ni rizarenge ntago buri bicere byo gushira umwana mu mago birumvikana cyamana urebye se urebye stire zo nana biba birenze kandi nazo niko nararekuye miliyoni hari abafite za 100 ariko n'ubu bakiraho nga bacyanze igikwe gahunda ngo numero baracyiyubaka roki yakomeje kubagumura gahunda ni yayita karagare ko ragari kazima cyakanya nago nakagenda Derick turi kumwe hano kuri camera za City Nation. Like wenda ujufana mapira umupira se? Ya mpira nda ufana kabisa. Ufani iyo kipe? Ufana APR. Eh? APR. APR. Ya. Uri ufana igikona? Eh bikaze. Urugero. Eh. APR na Rayo ubwo nyine ufana APR. Hanze y'u Rwanda. Hanze y'u Rwanda. Fata Arsenal. Arsenal. Ya. Nibi gukorera bya Atari. Hanyuma mu miziki ho ujufana imiziki se? Ya muziki naho ndagufana bimwe bikaze kabisa ntago muziki naho gotwa wemera uwe musani uwe musani wemera ubigukorera neza cya musani mura mu Rwanda cyangwa hano mu Rwanda wenda kabareho duhe hano mu Rwanda hano mu Rwanda melody ariko bimorera muri no mizi melody niwe ubikora bya tare ya bikaze okay hanze y'u Rwanda noneho hanze y'u Rwanda bamwita zombi yamwita zombi ari abantu benshi Diamond baramwemera ariko Diamond ni umusaza kabisa nanjye umuhungu ndamwemera kabisa Ewan abikora fresh sana adukubita ara bongo flavor imeze neza cyane ni musani Diamond dukomeza cyangwa se mborera no gusuza abantu badukurikiye bari Tanzania za Dar es Salaam badukurikiye bari za Dodoma bari na za Mwanza ndetse n'ahandi Ewan mambo Ewan wako tayari banatazama City Nation TV. Ako ni kaka ni mara tora gwenchi yeye. Hanyuma Derick. Yala. Ubu ngubu iyi comedy yawe like ubu tuvugana ni ibintu bikubeshejeho cyangwa se ni ibintu bitara okay biri ku ruhe rwego right now ni ibintu wakora nk'akazi bikubeshejeho tuvugana
mbona mu bintu byose umuntu yakora buryo nyine ashaka vibe umuntu ashaka nyine ikintu cyose umuntu ategitira muri byose ariko akaba yashakisha ikintu avuga ati kinge kingiye kujyagaramo kabisa gye nibyo birindiro ya urebye comedy mba numva nyine yambera nk'urugendo cyaka ari cyo kintu nashikamamo kabisa nkaba navuga ati iki kintu ngiye kuba nagikwamamo kugira ngo ndebe icyo cyangezaho ariko muri aka kanya rutuntu tugi staff nyine ndimo nikorera nyine turaho ngaho ariko nabyo bishyizeho umutima tu ibintu bya comedy nyine nawe byo ndabikunda fresh kayimba numva nabyo nazabigira umwuga ese hano muri comedy ubundi muri comedy yo mu Rwanda nuwe mu comedy ukwespira ukavuga uti cyakoze ngiyewe uyu nguyu ndareba nkavuga nkabona ibyo akora nkabona ni byiza cyangwa se ni sawa ya jabiye nawe mu comedy nkunda bya danger sha numva nyira ngiye kugita cyanjye niyumva mu mvuga ati sha we ngwari arabinkorera kabisa mbona bya mbona byanateje n'imbere to mbona byateje n'imbere mvuga ati kabisa uyu muntu yazigiye niko nabivuga yaje mu fresh atabikora faster hitting abivuga vuba ntansabi ntsabi ntsabi arabikora ntsabi ari ninje nsabi none hari ikintu nibaze yeah but ni mu rumfana wansabi ntacyo tubwire nk'akantu kamwe mutwe yakoze use nkaho nyine waktinze nkawe mutwe yakoze ukavuga uti cyakoze kano kantu muhungu ngiyewe ewana ndabyemeye yeah nka ari nk'akantu tsabi yavuga ari nko guhamagara ngo sheribe n'iki n'iki amuhamagaye kuri phone ngo yabuze amafaranga ngo yatwaktingire nyine twumve mwigane gatoya eh nguko mwigane eh twumve kamande mwigane ngo gatonya erega bafite nakantu ka gafone nganga bubajya ngo narakamwibye garo sheri ninsabi ii nitsabi kabisa ero sheri nabuze amafaranga yo kujya kwitsiramuza shat uzika nkubye okay Derrick amaga make adusoza cyo bwira abantu bagukurikirana kuri station ni iki wabwira bakunda ibyo ukora cyangwa se nabaza nabari kureba ikiganiro right now ni iki wababwira ya ikintu nababwiramo akeshi tubeshejwe n'abantu nago namuntu wigira ya abantu ni bagomba kuba badufasha tugafashanya twese tugatezanya imbere nuri wese nakikubira kabisa ngavuge ngo kwa narageza hanga hateguye ngo umugumisha ubwo gerageza kwa wamuzamura nawe ariko nayo yatera intambwe kino abafasha rero nuko badushyigikira mu byo dukora akabara dufasha kandi bakagerageza no kuba badukurikirana cyane cyane nabyo byatwungura kandi nabyo byadufasha ibintu byarushaho kugenda neza ya bikaze okay hanyuma shuti bakunzi ba Station TV umunsi twari kumwe na Derrick no mu comedie no muntu ukora ibintu byo gusesa byatari hanyuma twatumwe tuganira ku bintu bye bitandukanye ku buzima bwe bugiye butandukanye uyu munsi ariko ikiganiro cy'uyu munsi reka tugizoreza ngaha shimira wakanda subscribe na utari kana mbwira ngo nicyo gina kuganya nge wumva n'ubusanzwe ni Kerry Wine Dewina Dangerous mutoto wa Afrika ibanga ryo kwambara neza ni M Shop Gikondo andika nimero ni 0783798914 bakagutama icyango ibintu bikagenda neza cyane kwamamariza byo no kureba hasi muri description ukaduhamagara ibintu tukabigeza ku rundi rwego mbashimira kuba mwabanye natwe mu kiganiro cy'umunsi bye bye